Mujya mwibaza iyo tutaza kugenda dutera imbere mu muziki wacu hinduka ukuntu twari ubumerodi ari kuririmba gakondo. Ubumerodi ari gufata imiziki ye akaririmba mu njyana za nk'abaseba nani nabande icyo gihe nta mafaranga ya coach Gaheri ari kubona. Umerodi ari kuririmba gakondo turirimba indirimbo zo muri gakondo. Bruce Melody agiye muri studio urabizi zari gitari gusa. Ni ukuvuga ngo Bruce Melody yagiye kuririmba gakondo indirimbo ze dusanzwe tumenyereye. Ndimo kinya ndimo kumbisere re ndimo kinya navanze bye inarike heri ndimo kinya abanyangoje ngo ninwe kamwe kane niko kishu kaboni mo kinya ndimo kumbisere heri mo kinya navanze bye naho naho naho. Yeah! Amasima cyane kuri Bruce Melody. Ariko yaririmba gakondo ari kubaho nabi kweri. Sinya ndirimbo wayumva uri hehe? Wayumva uri hehe? Tujye kwakira umunyarwenya w'umukobwa. Amasima cyane abakobwa arimo arakora comedy. Bari no kuza kuyireba namwe muze mukore na comedy wewe ubite byanyu. Ladies and gentlemen, put your hands together for Kadudu. Amasima cyane kuri Kadudu. Madame et messieurs, vous allez bombo. No way. Quand je vous demandais que vous allez bon, you are supposed to respond to me, ça va toujours with the thumb up. Right? Okay. Let's try it. Mesdames et messieurs, vous allez bombo. Oh. Ça va toujours. Mesdames et messieurs, vous allez bonbon. Oh, d'accord. Moi, je veux chocolat. Mwikomere amashyi. Mbonye musobanutse cyane. Nkamwe mutandukanye nazankandagira bitabo narebaga ejo bundi. Burana naje kureba sanga abantu turi inka. Njyewe ubabwira ndi inka. Namwe mubwira ntago mbisi inka ariko mufitanye isano. Buriya umuntu n'inka. Umuntu n'inka bavukira amezi icyenda. Umuntu n'inka bambara amaherena. Umuntu n'inka barima. Nibwo navugaga abantu. Iyo umukobwa atambuka neza, bavuga ko atambuka nk'inyama. Iyo umuntu afite amaso meza, oh, wow. Noneho iyo umusore ari umusore nyine atambuka bakabona ni igisore yakora imirimo nyine bakabona ibintu akora nyine birimo imbaraga baravuga bati uriya musore ni ikimasa. Umuntu ni naho nta nubwo bikiri umuntu ni none ubu ni inka muntu. Inka muntu barabagwa. Inka iyo yipfushije mu Rwanda murazi ibintu byose ni systeme. Iyo inka yipfushije bayikorera autopsy bakamenya icyayishe kandi no ku muntu nuko ntabwo bapfa gushyingura gutyo gusa. Noneho ukuntu mu Rwanda bisigaye biteye ntabwo wowe Karori wifata ngo inka yanjye y'ikibamba ngo ntabwo igitanga umusaruro ngo ngiye kubyuka ngo nyibagire abaturanyi. Reka reka ugomba kuzana veterineri akayisuzuma akareba ko iyo nkikwiye kubagwa koko kandi n'umuntu nta muntu babaga agenda niba bagomba kumusuzuma. None ifishi bakorera inka ibimeze nk'iyo umuntu urabona n'ubundi inka igira amazina of course bakagukora fishe inka inyambo bakamanuka hasi bakuzuza fishe hafi ya byose bihuje n'umuntu ariko aho inka ibera inka urumva ku ifishi y'umuntu bashyiraho number of ID nyeretse nimero y'icyangombwa cye kimuranga ariko ku nka bashyiraho nimero y'iherena. Muri iyi minsi ngira ngo musigaye mwarabyumvishe amakuru murayafite kubera iterambere turiho n'ukuntu n'umuvuduko isi iriho bafashe umwanzuro ko imirimo abantu bajyaga bakora bagiye kuyisimbuza amarobo. Abarobo nyine akinjiramo kuko amarobo atanga umusaruro mwinshi kurenza abantu. Ariko
nyine narebye nsanga imirimo myinshi yose bazayuzuzamo amarobo. Hari n'ibihugu bimwe na bimwe byatangiye amarobo atwara abantu, amarobo y'amashoferi, mu bigo byinshi bya gisekirite bashyiramo amarobo. Mbese ibigo imirimo hafi yose naje gusanga bazashyiramo amarobo. Ariko uribaza mu Rwanda. Buriya nta murimo ujya upfa kuza ngo upfe gukora udafite nyine ikintu kikwemerera gukora. Robo mu Rwanda kugira ngo yemererwe gutwara igomba kuba ifite perimi. None hari kuribaza nka senariyo kuba. Wenda urabona amarobo kubera azakora imirimo y'abantu azagira hagira amazina n'ay'abantu. Ejo gukoresha amazina y'abantu nka robo Claude, nka robo nde. Ari kuribaza nka senariyo kuba robo Manuel yavuye amategeko y'umuhanda Sophie kayifotora. None andi marobo ntacyo yarantwaye pe. Ngiye amarobo ushaka kuvugaho yanteye n'umujinya ari ya marobo agiye kujya afasha abagabo. Ari ya marobo nyine yavuze ngo yamagore ngo agiye kujya afasha abagabo nyine ibintu byo kwisayidira. Ari ya marobo nayo mbishe amakuru ngo burango yicaginga iminsi itatu ukazayikonsoma amezi atandatu ngo utarongera kuyicaginga. Aho nahise numva abakobwa dutsinzwe pe. Kuko urumva niyo umuntu yakugabarira icyumweru cyose ntabwo wamara ukwezi utarasonza of course. Nubwo gucaginga robo ni nko gufata sheri wawe nyine ukamusohokana ugiye kumugurira akantu. Ariko uribaza ladies mutekereze umunsi robo zizaba zageze mu Rwanda zizo gufasha abagabo. Ukaba wicariye mu rugo uri kumva radio ukajya kumva ukumva publicite bari kwamamaza amarobo. Va kuri ba bakobwa bakubeshya baguca inyuma bagushyiraho pressure y'igikwe uze tuguha amarobo. Amarobo yacu arakoza, aragusiga, arakumasa, akanagufumbata. Irinde stress waterwaga n'abakobwa, ucunge neza ubukungu bwawe, ukorane n'amarobo yacu. Ladies and gentlemen, thank you so much. Your love and your love are my motivation. Have a lovely moment. Amashime cyane kuri kaduhire.